Mwiza, yambi chéri, yambi chéri. Ati? None se ko wanga kunyambira? Umva, nyegera kabisa, nyegera. Reka nze nkwegere, wenda wasanga Nyegera, ugiye no nkwereke. kunyizira izuba. Mwah. Aha. Singewe wa mukobwa twa tutabwira tw'amafaranga mba ndoga gwaje karwa amahina, dore yaryamishije, kandi amafaranga y'iki gihe ni ikibazo. Sundu Fandu hari burya uriya mukobwa. Kanyarutoki, mugabo mwiza, yambi chéri, yambi chéri. Ati? None se ko wanga kunyambira? Tumiwe noneho, uzi ko nta mwana ucyubaha umukuru? Ubwo uri kuza unyizunguza, urabona usumbye umugore wanjye ikibero gusa, umusumbye ubwiza. None se wabona ntari mwiza? Umuntu ari kuza kukwicuza ibye, akaza unyizunguzaho, unyizunguzaho, ndareka ako gatuza kuziminkanyari. Ndebere amafaranga nigendere, ndebere amafaranga ukabona nakumbira. Uzi ko nta mwana ucyubaha umukuru? Ubu uzi ko mubyaye njyewe muzekanye urutoki haruguru aha ngaha kwa Nonseta nagutse, none uraza unyizunguzaho iki? Kanyarutoki, uri umugabo. Ndi umugabo nyine. Hari utabizi si muri kariya gacyamuro? Rundo urayizi? Iyo nabyirutse nyogeramo. Gake wowe urayizi? Iyo namwe nyizi rwose guhera kera. N'ikivu urakizi se? Ibyo byose ndabiruzi. Okay. Noneho byateranye ibyo biyaga byose uko ari bitatu, ubundi ubwire bwakisha amafaranga. Reka njye numiwe. Ndebere amafaranga nje nzamuka, hari itsinda ry'abavumvu ugiye kuyatangamo haruguru hariya. Wasanga se ahari akanyarwa gashaka kugira ngo ko nigenza kuri iri zuba nkabyaza umusaruro harira, ko ndi kubona wagiraga amaso ntabwo ari aya ngaya. Ko oya, amafaranga ndayakeneye, amafaranga y'ameza yo yanzanye yaranyamuye, ariko ntacyo, buriya araza kuyandeba, araza kuyandeba. Nuko mbona nawe agenda akitsimba, nako ni nkaho buriya ari kugenda anyihishahisha, asa nk'unyihishahisha. Gusa nabona yuko ari we ntegereje ko siko nta mwana wari ucubaha umukuru, ariko ukuntu man, aya mafaranga nyacucumbye ameza ye yose andimo amafaranga uzakanya ibitoki, nanjye ndihangana ntabwo uragize. Ariko bagiraga izi nzu twatubatse ku nkunga ya VUP ubudehe, bagira ngo yayishyize mu muvu, ko mbona nawe azira gutebuka, ahubwo ari guteba. Yakagombye kuba yaje akankura kuri iri zuba, hanyuma nkajya muri iryo tsinda ry'abavumvu, sinze kurikererwa bataza no kugira amande banca, kandi amafaranga ari nashatse kare. Ubu ngubu amasaha mutegereje aha ngaha nakamirwa nagiye, ariko muri iki gihe isura ngaragarije aha ngaha urabona kuba Yakira amafaranga yawe. Ewe, niba ushaka n'inzoga ndaziguha, n'agacupa ndakaguha, n'ibintu niba utabiheruka ndabikwigisha, ariko nyine uze basi nguhe kiss ya mbere, sibyo? Ariko wowe ukomeje gutuma numirwa. Ubu si two tuntu hambiriye aho ngaho nitwo turi buyinyishyure amafaranga yanjye? He? Aho ngwino basi nguhe kiss ya mbere, kuko wari wayihabwaho kiss. Masisi ya mbere hariho isi n'izingahe n'abagore Imana yazihaye ko batakiriho. Ngo? Iyo si iyo, kandi ngo bayitanga bate? Umva, nyegera kabisa, nyegera. Reka nze nkwegere, wenda wasanga Nyegera, ugiye no nkwereke. kunyizira izuba. Mwah. Aha, umunsi ubona ntari mwiza, ubona tutari beza, reba icyuki nkanjye. Umusore wo kuriya na biriya bikecuru bya nonsi yapfa. Ndeba ariko. Maso araryina ikaburara kakwambura. Ubona ari icyuki cyane. Ntawe mpuriye na bya nonsi yapfa. Hoya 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 hoya. Hari aho duhuriye? Hari aho duhuriye? Ko tunyemera nk'iyindi si ye. Niko muze. Yewe yewe. Nawe ugisha na se wangu. Nizere ko wamuryohereje. Nizere ko wamuryohereje nyine kiruga wamenya amazi imva. Ne wahatoheje wumve ko umwana nyine atazagenda aguteza abantu nyine nawe wacanze irangi neza. Ibisaza byo muri iyi minsi ariko nabyo mwe mugenda ngo dutwara abana sha. Ariko se Sando no mu basaza wageze. Ariko ubundi wowe ko nakubushije kuza hano ubu utambwiye ubundi ubuze udakomanga umvangira buri munsi ubuje gukora iki? Abantu maniga yifitiye ngo namanika tagira umuco ubundi nkawe ubuje hano ubuje gukora iki koko? Nsubiza se utuma nibonera umukati gusa ubu nubujije umukati nubibana gusa buri munsi umvangira ubundi ubuje kwenda iki hano? Ariko Sando ibisaza ndebera twadufaranga ndebe ko nanyarukira muri rya tsinda ruguru hariya hanyuma ndebe ko naryitabira iyi nyiga yawe iranzambirije kwinjira itanakomanze niba ari wo muco w'iki gihe sinamenya. Iyi tundebere nzamuke erekeze ruguru iyo ndebera twazangagwira z'amafaranga. Ariko bano basaza ngo uranzukije cyane ngo nguhe amafaranga kisi naguhaye ni ikiguzi urumva utubizu twinshi naguhaye twose ni ibiguzi kuguhobera byo byonyine noneho nawe urabyumva noneho iyo uza kugira ngo ikirunga cyarutse wari kunkubira ko 5 none ngo nguhe amafaranga ahubwo uranyongera n'andi nureba nabi. Bo ndagiye muzakanye ibitoki ntunze hariya hejuru mu gacyamo kwa Ndonziyake nubona ibyo unkorera bitakugize ingaruka ugiye kugenda ngo wananiyanukire ariko bya kigeli utambonye uzagire ngo unakuyatanye banduka kwashikarirwa amayi uzambona. Genda wagisaze n'ubundi jya muri turiya dukecuru twa Nonziyake genda. Sando ubundi wowe urabona nyine uri umubebi mwiza. Ariko iyo ugenda hariya mu bisaza natwe amaniga tuba dufite. Mufite iki? Ubu ngubu wowe ufite iki? Ufite iki usibye kuzana umunwa gusa by'amagambo byonyine nta mafaranga? Waretse ibintu byo kwicuruza tukareba ubundi buryo twashaka amafaranga. Ubwo urabona amafaranga ntabona utaguta umukati? Urabona umukati nawe ubona gute? Reka nkubwire. Ushobora kuba oya wimbwira ahubwo genda va hano Niki narakwiyamye hano genda. Sando iki? Reka nkubwire ariko. Sando iki? Reka nkubwire ariko. Ngiye ujye umfata nk'umuntu wakuraho igitekerezo n'amafaranga. Reka dukore uburyo twashaka amafaranga. Washaka akazi. Hano muri uyu mujyi hari ibintu byinshi twakora wacuruza ariko utagiye kwicuruza. Ugakoresha ikoranabuhanga. Uvuze? Wacuruza ugacuruza ibintu bisanzwe. Muri iki gipangu genda mvira iwanyu ngende. Ibaze hano ndi kuherekezanya nawe. Ibaze njyewe Sando mperekeze Niki. Njyewe genda va hano. Ugumye mu bisaza, ugumye mu bisaza. Genda ibyo ntabwo bikureba. Genda. Utu dusore tw'iki gihe.